naho waba warabaswe n'indaya birashoboka kutari ndavuga urumogi cyangwa nirindi inzoga nk'ibisindisha naho wabukoresha ibindi biyobyabwenge ntagura ricira ry'imigani kukura cyahume kumuka wabazima iyo umuntu agihumeka ni ikimenyetso cy'uko ubuzima bushobora guhinduka ni ikimenyetso cy'uko amateka abasha guhinduka emerera Yesu wongera umwizere umwiringire gusa ibindi sakazi kawe ukunda iki byatuma naho wagera mu rupfu byibuze abasigara inyuma bavuga ati runaka nubwo agiye yari intwari yacu nubwo runaka tumubuze ariko yari intwari yacu Imana tugirire neza cyane niyihe mirimo ukora uyu munsi mu buzima busanzwe niyihe mirimo ukora mu nzu y'Imana niyihe mirimo ukora mu kazi niyihe mirimo ukora muri societe uyu munsi bashobora kukwibukiraho uyu munsi ushobora kuba urwibutso kubuzima bwawe niyihe burya hari umuntu uvuga ngo gukora icyaha ngo ubundi nkono ugende ugakora icyaha ikintu cyose uzakora ukumva uhamanya n'umutima wawe kari sawa kari ukuri icyo ngicyo ngimbere y'Imana nkuntu kizaba ari icyaha abandi nabo bakavuga bati cya kintu uzakora ukumva umutima wawe kugucira urubanza kukoze ikintu kibi gico gihe ico kintu ukoze ngo kizaba ari icyaha imbere y'Imana ibyo bintu wabidutandukanyiriza gute murakoze cyane rero uwo muntu wakoze icyaha yarangiza ngo si icyaha abayimahoronije aha tubahaye ikaze ahangaha kuri Kindi Radio and TV ahangaha tufite umutumirwa pasteri ahangaha profete tugiye kumwakira tugezeho ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza atuzaniye cyamba se agaseke adupfunyikiye kuri aya masaha kuri uyu munsi wa kane ni umunsi w'isoko ndiza ntashidikanya ko wowe urahangaha mu soko ugiye kugenda wumva ubutumwa bwiza kandi bubereye yego Theogene Theogene utarajya kure cyane ahangaha pasteri nk'uko umubona nyine burya abapasteri baba bafite n'ibimenyetso bigaragaza ko ayo mavuta y'upasteri Imana yabasizeho yego uramubona neza mu ikoti burya ni abantu bakeya ushobora kubona bambaye ikoti mu mibyizi ariko kuri muyobaye ariko kubera ko burya pastor haramagambo na somye n'indirimbo ivuga ngo turabasirikare muhora mu rwambariye buri gihe nkuko mubivuze kumazina nitwa prophet Ezekiel mfite umukiza ubutumire bwanyu bwangezeho inshuro nyinshi mutubabarire ko twatinze kuboneka kubera impamvu oya nta kibazo ni umurimo w'Imana ni w'Imana yashimye ko tuboneka rero ijambo narinzanye kuri uyu munsi ndagira ngo ndibagezeho nkuko Imana yarimbaye ijambo rigiye komora imitima y'abantu kandi rizanye impinduka ku muntu wese ugiye kuritegera amatwi rigiye kumuhereza igitangaza cy'Imana rigiye kumukiza indwara yari amaranye igihe rigiye gusunika ikigeragezo yari arimo rigiye gutwika abadayimoni rigiye kumuhereza igisubizo yari ategereje igihe kirekire Imana yambwiye ko ije gutabara abantu kuri uyu musozi bo ku murenge wa Kinigi Nyange na Shingiro ndetse n'abashyitsi mwagize muri iyi sekiteri Imana igiye kubagirira neza ndetse n'umuntu wese uzaryumva Imana yambwiye ko igiye kumugirira neza bityo rero murakoze kumpa ikaze aha muri studio za radio ya Kinigi MTV ndabashimiye cyane Imana iduhane umugisha Imana ni yacu Imana irahambaye Imana ifite imbaraga wowe yizere gusa ibindi irabikora kuko irihagije mu bumana bwayo haleluya amen haleluya amen iyo mbivuga mba numvise Imana ishimwe cyane iyo mbivuga mba numva imbaraga z'umwuka wera zimanuka iyo mbivuga mba numva ibitangaza by'Imana bifunguka wowe bamaso gusa ukurikirane akagiye gucaho ni igitangaza kuri wowe ni igisubizo ku buzima bwawe ni igisubizo muri famiye yawe ni igisubizo mu masengesho rumaze iminsi uri gusenga ni igisubizo mu marira wari umaze iminsi uri kurira ni igisubizo ku rubyaro rwawe ni igisubizo ngwino wakira igisubizo cy'Imana
ngwino wakire umugisha w'Imana, ngwino wakire kugira neza kw'Imana, ngwino ubone haleluya imbaraga ziyera, kuko irashaka kugukoraho, irashaka kugutunganya, irashaka kukubabarira, irashaka kuguha umugisha, irashaka kukuvanaho igisuzuguro wasuzuguriwe, irashaka gusunika kure ibikurwanya, irashaka guca intege ibyari byishyize hejuru, irashaka kuvunagura ibyari birimo kukuvuna. Haleluya Imana si umuntu ngo ibeshye bene data, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze, ibyo yavuze n'akanwa kayo birahagije. Haleluya amen. Kandi no kubikora irabikoze, no kubisohoza irabisohoje, byakire mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma rero njewe tugiye kubana ahangaha duhereza pasiteri ikaze, amazina ni Uwasaba Theogene, ndi umunyamakuru wa Kinigi Radio and TV nkuko umugenda mu byumva. Yego Theogene, nanjye tujye kugenda dukomezanya tuganira kuri iri jambo ry'Imana pasiteri agiye kutugezaho. Ni nshimi Imana Eric nk'ibisanzwe kuri mikoro ya kabiri ndahabaye. Reka tumwakire rero akomeze ni jambo ry'Imana. Yego ni karibu. Ndagira ngo nkubwire wegere bugufi tubibwire Yesu. Yesu arabishoboye, Yesu arabihindura, Yesu agiye kubikora. Weho mwizere gusa, wewe mwiringire gusa. Haleluya Yesu agiye kubigenza neza, kuko ari umukozi w'umuhanga. Imana itugirire neza cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho ni 12. Tugiye gusoma umurongo waho wa kabiri, wa mbere tugeze ku murongo waho wa gatatu. Haleluya haleluya. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo uwo munsi uzavuga uti, Uwiteka ndagushimira yuko, haleluya ndagushimira yuko, nubwo wandakarariraga ariko uburakari bwawe bushize ukampumuriza. Dore Imana niyo gakiza kanjye, nzajya niringira ne gutinya, kuko Uwiteka Jehova ari we mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka gakiza kanjye. Nicyo kizatuma muvoma ibyishimo mu mariba y'agakiza. Imana itegerere neza cyane. Reka nanone dusimbuke dusome ijambo ry'Imana riboneka mu migani. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka aha mu migani. Ibice byaho 8 turasoma ku murongo waho wa 17. Haleluya. Ijambo ry'Imana reka bahageze dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo nkunda abankunda, kandi abanshaka n'umwete bazambona. Imana itugirire neza. Reka dushime Imana kubwira ijambo tumaze kumva. Mana data wa twese uwera wa Isiraheli, turagushimye kubwa ijambo ryawe rizima, turagushimye kubwa ijambo ryawe rifite imbaraga. Iri jambo reka rihindure imitima yacu, kandi riduhereze kukwiyegurira ndetse no kuba uko bishaka, uko bikunda, mu izina ryawe Yesu. Amen. Uyu ni umwanya mwiza kandi umwanya udasanzwe. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nkunda abankunda, kandi abanshaka n'umwete abo ngabo nibo bazambona. Haleluya. Nkunda abankunda, haleluya, ndetse abanshaka n'umwete abo ngabo nibo bazambona. Haleluya. Ndagira ngo iri jambo turisomye turumva amagambo yigarukamo cyane kwari urukundo. Hari uburyo abantu benshi bakundamo bitandukanye, ndetse bagakunda ku buryo bwisaganguye bijyanye n'imyemerere y'umuntu no gushaka k'umuntu. Hari umuntu ukunda ibyo kwambara, kandi akumva ubuzima bwe, akumva igishoro cye, ashobora kugishora ku byo kwambara, juste umutungo akawushora ku myambaro. Uwo nguwo bawita umukunzi w'imyambaro. Haleluya. Dufite urugero rwiza muri Bibiliya rutugaragariza abantu babayeho bakunda kwambara. Urugero rwiza dushobora kubona, Bibiliya
kukubwira ko habayeho umugabo witwaga Nyamutunzi, kandi ngo Nyamutunzi uwo yakundaga kwambara imyambaro y'agaciro, imyambaro y'imihengeri, imyambaro y'ibitare, imyambaro y'amafaranga menshi cyane. Ni ukuvuga icyo nicyo yakundaga. Imana itugirire neza cyane. Dutanze urugero rwo gukunda. Hari abantu bakunda ibyo kurya umuceri washira kihutira ku iduka gushaka undi, byaba na ngombwa akawikopesha. Hari abakunda inzoga ku rwego barara no mu kabari bashaka inzoga bakanywa inzoga wa kubera ko ari byo bakunda. Hari n'abakunda kuba indaya cyangwa se maraya akaba yapfa ku bwazo. Inkunda zirinze uburyo bwinshi, ariko ndashaka kuvuga ku rukundo rw'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nkunda bankunda, kandi abanshaka n'umwete, abo ngabo nibo bazagira ute, nibo bazambona. Haleluya. Tekereza ku rukundo ukunda Imana, tekereza ku rukundo unezererwaho Imana. Haleluya. Tubonye inkundo z'uburyo bunyuranye, kandi izo nkundo haleluya tubonye ko ufite icyakunda ashobora kurara ijoro ku bwacyo, ashobora kwiriza umunsi ku bwacyo, ukunda akazi ashobora no gupfa ku bwako kubera kugakunda. Haleluya. Ariko mu by'ukuri tekereza uyu mwanya haleluya. Mu by'ukuri ukunda iki byatuma naho wagera mu rupfu byibuze abasigara inyuma bavuga ati runaka nubwo agiye yari intwari yacu, nubwo runaka tumubuze ariko yari intwari yacu. Imana tugirire neza cyane. Ni iyihe mirimo ukora uyu munsi mu buzima busanzwe? Ni iyihe mirimo ukora mu nzu y'Imana? Ni iyihe mirimo ukora mu kazi? Ni iyihe mirimo ukora muri sosiyete? Uyu munsi bashobora kukwibukiraho, uyu munsi ushobora kuba urwibutso ku buzima bwawe, ni iyihe? Aleluya. Mu by'ukuri hari urukundo ingabo z'igihugu zarukunze, ndavuga inkotanyi. Bamwe bemera no kuba bahara ubuzima bwabo byibuze babone amahoro, babone umutekano. Ibyo biza gukunda bibaho, biremera turabibona. Uyu munsi tumaze imyaka 30 hafi no kurenga dufite icyo bita umutekano kubera ko hari abawitangiye. Izo ngizo ni inyungu zo gukunda. Haleluya. Hari abakunda rero abagore. Uyu mwanya ngiye kuvuga ku byiza by'abagore. Abagore barakundwa, bagakundwa ndetse n'abagabo, bagakundwa n'imiryango, bagakundwa n'abana, bityo abagore bari mu bakundwa. Iyo mvuga ibyiza by'abagore haleluya, suko baduhetse ku mugongo gusa, suko batugaburira gusa, ahubwo bajya batumenyera n'ubuzima bwa buri munsi nk'abamama. Umuntu wese uziko yitwa mama ahari yihereze chance, maze nagera no mu rugo yigurira akantu, kuko Imana yamwise umubyeyi akaba mama, ntiyitwa inkumba, akaba nyina w'abahungu n'abakobwa. Imana itugirire neza cyane. Iyo mvuga ku bibi by'abamama nabyo biriho. Abamama bashobora gusiga abagabo babo bagata abana, baba bataye inshingano, baba bataye umuhamagaro. Birashoboka kuri kunyumva uyu mwanya waravuye mu rugo rwawe nta mpamvu, ntabwo witwa umubera rugo, ahubwo wabaye icyasha ku bandi bamama, warabasebeje wasebeje umuryango, wasebeje famiye, wasebeje icyizere, watakaje icyizere bakugiriye. Nyemerera kuri uyu mwanya nkubwire ngo wisubiyeho, Yesu abasha kukwakira. Ijambo ryatubwiye ngo nkunda bankunda, kandi abanshaka n'umwete, abo ngabo haleluya nibo bazambona. Imana itugirire neza cyane. Ntabwo nakwita mama warabyaye ugasiga abana, nawe wigaye nibunyumvishije.
ijambo mama ni wa wundi wabyaye wizirikaho ukamenya ngo yiriwate ameza ate birababaje kubuhura no wabyaye ari mwikanevu birababaje kuba wahura no wabyaye yaraye mu muhanda birababaje kuba utazi naho wabyaye ari warabyaye ugaterera ukagenda impamvu zo guterera zari zihari impamvu zo kumusiga zari zihari ariko warukwiriye kwihangana ukera imbuto z'abakwiriye kwihana abantu bakomeye mu ngo zabo abantu bihanganiye inzara abantu bihanganiye ibigeragezo ndavuga aba mama imani bahumugisha imani bashyigikire imani bahagarareho imani baneshereze imani batsindishirize kandi bahindurira ubuzima mwizina rya Yesu haleluya ntago abagore ari bo bakundwa cyangwa bakunda gusa reka uyu mwanya tuvuge no kubagabo abagabo nabo hari habagabo beza ku buryo adashobora kugira indi mirimo akora ataramenye inshingano ziwe mu rugo akihutaje kwibuka gutabara urubyaro rwe akibukaje kureba mu rugo biriwe gute akamenya ko bari burye bari bunywe akamenya ko bagomba kwambara akamenya inshingano ze ko bagomba kubona amashuri akamenya inshingano ze kwiterambere mu rugo rigomba kuhagera abo bagabo aho bari hose bari kunyumva barara amajoro kubwa imiryango yabo birirwa umunsi wose kubwa imiryango yabo mubwira ngo ahuri hose congratulation festation ndagushimiye kandi akira umugisha w'Imana haleluya abagabo ariko hari n'abagira ibibi kwere kuvuga ibyiza gusa haleluya hari ni bibi iyo ubona umugabo avuye mu kazi yarangiza gahitira kuri kontwari ndavuga mu kabari kwibara cyangwa mu hoteli ubuzima bwe bukabubwo ntazi ko mu rugo bariye ntazi ko mu rugo bashobora no kubona umunyu arangije ahisemo gufata ibyeri ni ikibazo gikomeye cyane nawe wa mugabo uri kunyumva si twagushimira turakugaye haleluya ariko nkubwire ngo haracyari byiringiro jambo ry'Imana ribivuze neza nkunda bankunda kandi abancakana umwete abo ngabo nibo bazambona izina ry'Imana rihabwe icyubahiro cyane haleluya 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 ndagira ngo nkwibutse weho wabonaga urugo rwawe byanze ushobora kuba uri umugore cyangwa se uri umugabo ushobora kuba uri n'umwana muri urwo rugo haleluya ndagira ngo nkubwire ko urugo hari ibintu bizarukomeza ndagira ngo nkubwire ko umuryango hari ibintu bizawuteza imbere haleluya hari ugutanga amahoro mu rugo ndetse n'umutekano mu muryango haleluya iyo mu rugo hari amahoro iterambere ibasha kuboneka iyo mu rugo hari amahoro haleluya abantu babasha kubwizanya ukuri iyo mu rugo hari ubwumvikane ndetse uwiteka ururuka akabasanga biriho bivuga neza ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye ngo imana ibasha kururuka hagati muri bo haleluya ndetse igakora igitangaza hagati muri bo izaza kubashyigikira izaza kubana namwe izaza kubaneshereza haleluya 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 imana yacu tugirire neza cyane ndagira ngo wongere umfashe gushima imana kuri uyu mwanya ndetse no kwisubiraho jambo ry'Imana rivuze ngo nkunda abankunda ndetse abancakana umwete nibo bazambona birashoboka ko warutarihana birashoboka ko warutarumva ubutumwa bwiza birashoboka ko warutarumva ko Yesu abohora birashoboka ko warutarumva ineza y'Imana birashoboka ko aba wari wanarabyumvishije ariko ugasubira inyuma birashoboka ko warucitse intege birashoboka ko wahuye n'ibigeragezo byinshi ukananirwa birashoboka ko wahuye n'ibidasanzwe ndetse ukava mu byizerwa haleluya reka nkubwire ngo humura babarira bariya bose baguhemukiye
babarira bariya bose wumvaga kudashobora kubabarira. Ongera ugira umutima wihumure muri wowe, ongera ugira umutima wo kwirengagiza, ongera ugira umutima wo kureka. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana rirakomeye, ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana rirakora, itegeka bigakomera. Yabwiye umugabo bita Kuro mu bice 45 ku murongo wa kabiri, nzakujya imbere. Haleluya, nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzakujya imbere aho bitameze neza mbigire neza, nzakujya imbere. Haleluya, nzakujya imbere ahatari amahoro mashira amahoro, nzakujya imbere maze haleluya nguhereze gukora kwanjye, nguhereze igitangaza cyanjye. Bamo umwanya n'Imana, Yesu aragushaka uko waba uri kose, Yesu aragukeneye. Haleluya, harabo yahinduye uruzi ko batahinduka, harabo yakoreye imirimo n'ibitangaza uruzi ko batayibona. Imana itugirire neza cyane. Birashoboka kuba buri kiro ry'imigani, birashoboka kuba abaye akabarore ku musozi, birashoboka kuba abaye igicibwa ku musozi utuyeho. Haleluya, mubwire ngo imbaraga z'Imana ziragusaba kwizera gusa. Haleluya, wari Sawuli haleluya amaze kwizera Kristo gusa. Haleluya, yahindutse Pawulo. Imana itugirire neza cyane. Ibyawe si byo Yesu ananiwe, nawe ibyawe Yesu arabishoboye. Imana itugirire neza cyane. Yo, uwari maraya niwe wahindutse Maria. Imana itugirire neza cyane. Yesu abasha kukugirira neza. Mwemerere gusa wizere, mwemerere gusa wiringire, mwemerere gusa umugarukire, mwemerere gusa haleluya wizere. Yiteguye kukubabarira. Ijambo ryatubwiye ngo nkunda bankunda, kandi abanshaka n'umwete abo ngabo nibo bazambona. Imana itugirire neza cyane. Haleluya, kumwizera birahagije. Wari n'amani ibibembe bimumereye nabi. Haleluya, kwizera gusa yabonye gukira. Reka nkubwire ngo naho waba warabaswe n'indaya, birashoboka kutari ndavuga urumogi cyangwa n'irindi inzoga nk'ibisindisha, naho waba ukoresha ibindi biyobyabwenge, ntagura ibiciro ry'imigani kuko uracyahumeka umwuka w'abazima. Iyo umuntu agihumeka ni ikimenyetso cy'uko ubuzima bushobora guhinduka, ni ikimenyetso cy'uko amateka abasha guhinduka. Emerera Yesu, wongere umwizere, umwiringire gusa, ibindi si akazi kawe. Yesu arakugirira neza. Imana itugirire neza cyane. Haleluya, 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 haleluya. Kwizera kwatumije Yayiro asubirana umukobwa we. Birashoboka ko nawe wari ubuze kwizera mu kazi wari umaze iminsi uri gukora, yenda waho wakoraga ugahomba, wacuruza ukabura abakiriya, nabo wabonye amafaranga ukabura aho bayashyize, wahingaga ukarumza, yenda wajya gusarura ukabura n'umusaruro aho uri. Ariko ndagira ngo nkubwire ko iyazuye umwana wa Yayiro, haleluya, iyakoze igitangaza, n'amana agakira ibibembe kubwo kwizera. Iyo nshuro nawe ibaye ya nyuma, haleluya. Reka nkubwire ko uyu mugoroba ari uwa nyuma ku buzima bwawe. Hari ijoro Yakobo yaraye rimwe gusa, haleluya, iryo joro abona Imana. Hari ijoro Yakobo yaraye, iryo joro abona ukuboko kw'Imana. Hari ijoro Yakobo yaraye abona ibisubizo by'Imana, ngo nuko yegamiye yiseguye ibuye, niko ijambo ryambwiye, haleluya, ngo nuko ngo yinjira mu Yerekwa atangira kurota, haleluya, ngo atangira kurota hari inzego ebyiri, haleluya, ngo nuko rumwe rwari abamarayika bamanuka, urundi ruri abamarayika bazamuka, haleluya. Nuko ngo abazamukaga bazamukanaga iki? Abazamukaga bazamukaraga ibyifuzo yari yazanye gusengera, hanyuma abamanukaga bamanuraga ibisubizo by'ibyifuzo yari yasengeye. Dore ngiri ijoro nawe ridasanzwe ku buzima bwawe, iri ngiri ni irya nyuma, haleluya. Iri ni ijoro ugiye gutabarirwamo, iri ni ijoro ugiye gusubizwamo imbaraga. Urugo rwawe ndimo kumva Imana imbwira ngo mbwire abamama, haleluya, bari batakiri mu ngo, Imana ibagabije ingo zanyu, haleluya. Imana irongeye irabubakiye rwose, irabakomereje. Ndagira ngo nkubwire ko ubutayu mwamaze
yaremwe imisi Yesu ashoboye byose abagabo mwabonaga ingo muri buzisohokemo mubona ko byabananiye humura haleluya iyahinduye Sauli Paulo ihinduye amateka ku buzima bwawe iyahinduye ibyananiranye ku musozi wa Karumeli haleluya ikiyereka Eliya haleluya nawe yakwiyeretse yaciye inyanja itukuramo kabiri abayisiraheli bakambuka ndetse bakambukira humutse hari ikikoze ku buzima bwawe hakiri igitangaza cy'Imana hakira gukora kw'Imana hakiri impinduka z'Imana haleluya upfa kuba wizeye gusa Yesu ntagareba iminsi umaze mu kibazo ahubwo Yesu areba uko umwiringiye Yesu ntagareba iminsi umaze umaranye uburwayi ahubwo Yesu akeneye uyu mwanya muto y'umugarukiye kandi wizeye Yesu ntago areba amagambo abantu bakuvuga ahubwo arareba uburyo umugarukiye haleluya Yesu ntabwo areba haleluya igihe wari umaze ku musozi ahubwo arareba uyu mwanya kuko isaha y'Imana itagirenga na nyuma ya zeru irakora na nyuma ya zeru irakora kandi Imana ikoze kidasanzwe ku buzima bwawe hakiri igitangaza cy'Imana hakiri imbaraga z'Imana weho wari urwaye akira gukira reto keboneze stide pashi katika jina la Yesu hari imbaraga mbizi kuwe ku buzima bwawe hari imyuka mibi kuwe ku buzima bwawe hari imbaraga z'Imana zikugarutseho hari imigisha yawe yari yaranyazwe n'abantu kugarutseho hari abarozi bararaga bacuragura abo ngabo bareke bacuragure bazajya bacuragura bipfu busa ntago bizongera kugira kamaro kuko ijambo ry'Imana riravuze ngo nicyo kizatuma tuzavoma haleluya kumariba haleluya nicyo kizatuma tuzavoma ibyishimo kumariba yagakiza nimwakire ibyishimo mwari mwarabuze nimwakire umunezero w'Imana nimwakire gukorwaho ni yera nimwakire igitangaza cy'Imana kuko ari Imana ibikinguye nta muntu ubasha kuvuguruza ibyivuze nta muntu ubasha haleluya guhindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe Imana itugirire neza cyane nta wundi wasa na Yesu Nta wundi wasa nawe Nta wundi wasa na Yesu Nta wundi wasa nawe Ijambo ryarabwiye ngo Imana si umuntu ngo ibeshye haleluya Kandi si umwana w'umuntu ngo yicuse Ibyo yavuze no kubikora ntizabikora ibyo yavuze haleluya mu kanwa kayo no kubisohoza ntizabisohoza dore nategetswe kuguhesha umugisha nayo yawuguhaye kandi nanjye simbasha kuwukwaka akira umugisha w'Imana haleluya wewe urimo kunyumva ibyo ukora byose akira umugisha w'Imana Waba uri umucuruzi akira umugisha w'Imana. Waba uri umworozi akira umugisha w'Imana. Nge ndi mu kazi, Imana integetse kuguhesha umugisha. Sinkukwaka kuko sinkutwara, haleluya. Sinkukwaka kuko ntacyo nkumaza. Irambwiye ngo ntegetswe kuguhesha umugisha. Akira umugisha w'Imana. Akira urubyaro weho wari warabuze urubyaro. Akira amatungo weho wayifuzaga. Akira imbaraga haleluya. Akira ibitangaza by'Imana. Imana irambwiye ngo ikuremeye igitangaza. Kandi iki gitangaza kirivugira. Nta muntu ubasha guhindura cyangwa kujya ku ruhande rw'ububasha bw'Imana. Imana niyivuganye nawe aya magambo. Imana si umuntu ngo ibeshe. Ibyo yavuze mu kanwa kayo. Ibyo yanyuje mu kanwa k'abahanuzi birashoboka ko byanyuze mu iyerekwa birashoboka ko yatumye abavuga butumwa birashoboka ko wumvishije kuri radio nka gutya birashoboka ko yahagurukije n'abantu yenda ijambo ryayumviye mu giteranire yenda ijambo haleluya waryumviye kuri radio nkubwire ngo akiri igitangaza cy'Imana kuko Imana si umuntu ngo ibeshye Ibyo yavuze na kanwa kayo birasohoye kuko ntabwo inaniwe kubisohoza. Haleluya, haleluya. Ndashimye Imana cyane ko ari umukozi w'umuhanga.
nezerewe imana ko yakwitegereje uyu munsi kakugirira imbabazi ikabiguhaye kumazi haleluya ugiye kuvoma ibyishimo mu mariba yagakiza haleluya akira guhezagirwa n'imana akira imbaraga z'imana akira kunezezwa nayo haleluya ndagira ngo turimo tugera ku musozo nkubwire ngo rega nta jambo narimwe haleluya imana yavuze ngo rihere nta jambo narimwe imana yavuze ku buzima bwawe itazasohora haleluya weho komera komeza icyo imana yavuganye nawe komeza isezerano ufitanye n'imana komeza umugambi haleluya yakuvuzeho komera ube mu masengesho wabura umuririmbyi komeza umuhamagaro wo kuririmba wabura umucuranzi komeza ucurange Yesu araje kugutabara Yesu araje kukugirira neza birashoboka ko wabura umuyobozi w'ishengero komeza uwo muhamagaro imana yaguhaye birashoboka kuri umukristo komeza uwo muhamagaro imana yaguhaye haleluya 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 imana igira neza bugacya bukira kandi bukira yitwa imana imana iratabara haleluya bene data Imana igira neza Imana irarengera Imana irabohora Imana haleluya Imana igira neza cyane ndagira ngo dusengane na buri umwe wese urimo kunyumva kuri uyu mwanya birashoboka ko wabonaga mu rugo byanze birashoboka ko uburwayi wabonaga ari ikibazo birashoboka ko urugamba wabonaga ari rurerure birashoboka ko wabonaga hirya no hino nta butabazi yenda ababyeyi barakwanze inshuti zakuvuyeho abo bari wiringe bagutaye mu kibazo byashoboka ko ari ubukene bwatumije abo bose bakuvaho birashoboka ko ari uko nta kazi katumije abo batakugumaho ariko nkubwire ngo hari umugabo witwa Kristo agukunda ntacyo ashingiyeho abana nawe ntacyo haleluya ashingiyeho ijambo ryarambwiye ngo no mu rupfu tuzabana nawe iyo ugeze mu kigeragezo ntagusiga iyo bakwanze ntabwo kujya kure aba mu ruhande rwawe agendana nawe akuba bugufi arakurinda arakurinda haleluya mu burwayi arakurwaza ntabwo kwinuba ntabwo ajya kure yawe akuba bugufi iyi miryango yakwanze harakuguya guya aba bugufi bwawe Dawidi yavuze muri aya magambo aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena Haleluya haryamisha mucanya cy'ubwatsi bubisi Haleluya ndetse akanjyana bugufi bw'amazi adasuma kugira ngo hatagira ibirengera amajwi yanjye Imana itugirire neza cyane Haleluya ndavuga imbaraga z'Imana ndavuga gukomera kw'Imana ndavuga Imana itabara ndavuga Imana ikiza ndavuga Imana ikora imirimo ndavuga Imana ikora ibitangaza ndavuga Imana itanga urubyaro Haleluya Naho isi haleluya yakubwira soro wayo ngubwire ngo Kristo mu biganza byawe ni hori Imana itugirire neza cyane Ayi ijambo ryarambwiye hariya muri Yesaya 5:17 Imana itugirire neza cyane haleluya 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 17 ngo ariko nta nkoro baciriye kukurwanya zizagira icyo zigutwara Uwiteka azoheza amavubi yazifata Imana itugirire neza cyane hari amavubi y'abantu ariko hari amavubi y'Imana amavubi atajya hushwa amavubi atajya agira inkomyi amavubi adwinga kadwinga adwinze kandi igitangaza cy'Imana kikaremeka mu izina rya Yesu haleluya ndagira ngo nkubwire imbaraga z'Imana my friend ndagira ngo nkubwire gukora kwiyera ndagira ngo nkubwire kugira neza Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera humura uko biri kose Yesu arakuzi Imana ibohora imbohe muri gereza yabohoyeyo Paulo na Sila humura nta kibazo ufite Yesu ananiwe humura nta rugamba urimo kurwana Yesu ananiwe naho yaba haleluya hari gereza imeze ute Yesu abasha kukubohoramo gereza ni nyinshi cyane ushobora kuba muri gereza y'ubupfubyi nkubwire ngo humura Yesu yavuze amagambo meza cyane nkunda bankunda kandi abasha kana umwete abo ngabo ni bo bazambona egera Kristo mu biganza byaragukeneye mu rugi wawe ashaka kukugirira neza mu migisha yawe arashaka kukwagura mu rubyaro rwawe arashaka kugirira neza humura bamubanya humura bamugihagararo humura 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 haleluya humura Imana igira neza iragutabaye nawe Haleluya ndimo kumva hari amayerekwa arimo gukinguka
Imana irimo kumbwira ngo yambitse abantu ukuri kose Yesu arakwambitse. Hari abantu batukiwe imyambaro, abandi batukirwa mu gihe, ariko humura, w'Imana akingutse, ndimo kumva ijwi ry'Imana rikingutse. Nitegerere neza cyane, nagira ngo dusengane. Rero waba uri umusore warabwiwe kuzakora mariage, mariage warayibuze, zamura kwizera. Iyakijije Sauli, iyamuhinduye Paulo, ibasha kugukorera ubukwe nawe. Waba uri umukobwa utegereje isezerano ry'Imana, waba uri umugore ukeneye ko Imana ikugirira neza, waba uri umugabo ukeneye imbaraga z'Imana, uko waba uri kose ukaba ufite isezerano, ukaba ufite nzay'Imana, udafite nzay'abantu, izere gusa, iringire Imana irabisohoje, iringire gusa Imana irabikoze. Ndagira ngo dusenge kuri uyu mwanya. Imana igiye kukugirira neza, Imana igiye kukurengera, itarebye karitsi yuvukamo, itarebye umuryango ukennye cyangwa ukize uvukamo. Imana igiye kukugirira neza, Imana igiye kugutabara. Ese waba ufite kwizera? Ese waba ufite ibyiringiro? Ese waba urimo kumva izi mbaraga z'Imana zibasha kugukoraho? Birashoboka, wowe mwemerere gusa, izere kandi wiringire, Imana igiye kukugirira neza. Haleluya, haleluya. Reka rero dusenge hamwe. Mana Data wa twese wera wa Isiraheli, ndagushimye kuri umukozi w'umuhanga. Uri Imana ibohoye imitima y'abantu, uri Imana igaruye imigisha y'abantu yari yaranyazwe, uri Imana yubatse ingo ukazikomeza, uri Imana itanze mariage, haleluya, uri Imana ikijije abarwayi, ukaba uri Imana ibohoye imbohe. Turagushimye Jehova, haleluya, icyubahiro ni icyawe. Data tukuzamura icyubahiro, tuvuga ngo ishimwe ryawe rihore rigaragara, rihore rizamuka ibihe byose, haba mu gitondo, haba nimugoroba, ineza yawe ituganze muri byose. Tunezerewe Imana mu mutima wacu, ndetse no gukora kwawe n'urukundo n'imbabazi bidasanzwe, uhora utugirira uko bukeye n'uko bwije. Ni mu izina ryawe Yesu dusenze twizeye, urakoze. Amen, amen. Aracu tugirire neza cyane, turanezerewe ku bwanyu kandi turanezerewe ku bw'uyu munsi. Ni ukuri Imana iragukunda uko waba uri kose, kandi Imana igufiteho umugambi mwiza. Naho waba ubona inzira urimo gucamo byanze, naho waba urimo kubona abo wari wiringiye bagusize, naho waba uri kubona mu iterambere warasigaye inyuma, humura. Hari umugabo witwa Yesu agukunda, yantumye ngo nkubwire ngo akuzaniye amahoro kandi akubohoreje imigisha yawe. Haleluya. Urubyaro rwawe ntago ruzasabiriza, kuko ari isezerano hawe n'Imana. Imana yantumye ngo nkubwire ngo ntago uzambara ubusa, kuko ari ijambo Imana yampaye ngo nkuzanire. Uwiteka azabana nawe, azakurinda mu majya no mu maza, ntago azemera ko ibigeragezo biguherana, ntago azemera ko intambara zitindana nawe. Azakuzahura muri urwo rwobo, azaguha umugisha, azagutabara, ntabwo azagusiga. Ibyari bimeze nk'imisozi biri imbere zawe, humura, ni Yesu biringanije. Aguhaye ikamba nk'izahabu, agusubije agaciro wambuwe, aguhaye icyo kuvugiraho nubwo yari nta ruvugiro, aragutabaye. Haleluya, kuko ni umutabazi w'amahoro. Imana itugirire neza cyane. Birashoboka ko wakifuza gusengana natwe mu gihe runaka. Twaguha nimero yacu. Ku mazina nitwa Prophet Ezekiel Mfitumukiza, mbana namwe ubuzima bwa buri munsi. Wakenera nimero yanjye twayimuha, biremewe mu izina rya Yesu. Haleluya. Gusengana natwe ni ubuntu, ntibigombera amafaranga. Gusengana natwe ni ubuntu, ntibigombera igihe. Isaha iyo ari yo yose waba urwaye cyangwa se urwaje, ushobora kuduhamagara tugasengana, ushobora kuduhamagara tugasengana. Imana irakora, Imana iratabara. Wowe upfa kuba wizeye gusa, birahagije. Haleluya, birahagije gusa. Imana itegerere neza. Urandika 0 7 8 2 0 7 8 2 32 23 23. Reka dusubiremo. Uwakenera gusengana natwe waduhamagara kuri 0 7 8 8 32 23 23. Ushobora no kwifuza guterana natwe, duteranira aha mu Kinigi ku rusengero ruzwi nko kwa Eliya hariya hejuru y'irimbi.
dusenga amasengesho yo kwiyiriza kuwa gatatu dutangira saa tatu ndetse tukageza saa munani gusenga imana si ukwikebagura imana irakora wowe upfa kuba wizeye gusa imana irakora haleluya ndavuga imana ihindura amateka birashoboka ko waba ufite na telefone nini wadukurikirana tugira igitangaza makuru ducishaho ubutumwa buri munsi ushobora kubohoka ushobora kubona imbaraga ushobora kubona inkomezi ushobora kwizera ugakirira muri ryo jambo wakwinjira kuri YouTube ugasacinga ijambo ngo Prophet Ezekiel TV ako kanyugwa mu mavideo menshi cyane arimo imbaraga zo kubohora gukiza ibitangaza by'Imana urukundo rw'Imana ndetse no gukora haleluya ibyo ngivyo ntago ari byo nirata abavandimwe ahubwo ndirata gukora kw'Imana Yesu kira kandi ubohora Yesu rengera kandi ukiza Yesu haleluya udahwema kutugirira neza Yesu waturinza akaduhereza umunsi wo kubaho ndetse tukaba tugeze no mu mugoroba uwo ni wo Yesu mbaratira uwo ni wo Yesu haleluya wanumye kukuhumuriza wanumye kukubwira imbaraga Imana ibahana umugisha ndetse n'abizera bose mbabwire ngo nakagaruka nzagaruka kuko ndabakunda abanyakinigi mwese mwese abato n'abakuru abasore n'abakobwa abamama n'abapapa ndetse n'abakuze yewe n'abana bato ndabakunda mwese mbabwire ngo shalom shalom amahoro y'Imana abane namwe kandi umwuka w'Imana abayobore abatsindishirize abaneshereze muri byose abageze mu mugambi no mu mugabane Imana bakeneyeho muri uyu munsi mu izina rya Yesu amen amen Yesu banurero mukomeje kugena mudukurikira iyi ni Kinigi Radio and TV mwabyumvise ahanga twari twakiriye umukozi w'Imana kugira ngo abashe no kuba yasanura imitima yacu mu buryo bwije jambo ry'Imana Theogene ijambo ry'Imana uri kuryumva teburiya buriya rero wumvise ko burya Bibiliya ngo yatubwiye ngo nkunda abancaka kandi nkunda bankunda kandi abancaka numwete bazambona abancaka numwete bazambona ijambo ry'Imana ariko nanone arahandi Bibiliya yavuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka yego iryo naryo ryari ijambo ry'Imana Yes tudatinze cyane kubera ko ni minota irimo kugenda idufata ahangaha pasteri Ezekiel Prophet Ezekiel izina naryo waryumvise ko Imana iba yararesize amavuta rwose birumvikana neza hanyuma wenda dusezera reka tukubwire tuti wakoze cyane ku butumwa bwiza warutuzaniye kandi ni ubutumwa waruzaniye abanyakinigi abanyamusanze abo mu murenge wa Nyange bwari ubutumwa bwari bukenewe uburyo uhembuye imitima y'abantu kandi ijambo ry'Imana ni ryiza kuko rigenda rihembura imitima y'abantu bagiye batandukanye burya ngo ntawishimwa na bose harimo n'abagaye ariko nanone ijambo ry'Imana ryo niryo rigomba kuvugwa ubundi guhindura no kw'Imana dore ko turi no mu minsi ya nyuma buriya pasiteri waba bibona neza kurusha twe tuba turi ahangaha muri studio za Kinigi Radio and TV ibintu rero byagenze neza pasiteri rwose nanje nafashijwe ubuntu bw'Imana buri kunka bakaba ku mutima reka tugushimire rero ibihe byiza kuri wowe murakoze cyane nanjye ndabashimiye mwakoze kuduha ikaze aha muri studio za radio ya Kinigi and TV Imana ibahereze umugisha mwene data yaragize ati koko ijambo riratwubatse ndetse rihinduye imitima yacu wavuze ku ijambo ngo nkunda bankunda kandi abacakana umwete bazambona ngo ariko ngo hari n'irindi jambo rivuga ngo hahirwa ngo abafite inyota inzara n'inyota byo gukiranuka hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka then icyo nashakaga kuvuga we had nashakaga kumvisha abantu ko bakeneye gushaka Imana kugira ngo mwuko gushaka Imana Imana nayo bahure nayo niho navuze ngo iyo umuntu afite uwo muhati wo gushaka ni kimenyetso n'umuriro ugumurumana muri we witwa urukundo yego nsobanura mu buryo bwo gukunda kw'abantu benshi swate murabona buriya umugabo ukunda abagore apfaziza abagore yego umugabo ukunda inyama apfa azize inyama umugabo ukunda ubutunzi apfa kuri ubwo butunzi nyine
kuko arabushaka karara bushaka kirwa bushaka umunaniro utamutwara bakabumuziza batabumuziza akazabuburana bikarangira pfuye kubgwabo icyo umuntu akunda ni cyazira Teje yego bitewe n'umwanya ukuntu umeze cyangwa se uri kugenda uducika muri makeya hari kibazo nari nateguye nzabaza pasteur ariko reka nkimubaze azakinsubize ubuta hara hantu ugera wabavuga ijambo ry'Imana sinzi nimba namwe bibabaho umuntu akaba yakubaza ngo nyereka ahantu handitswemo handitswe ko kunywa inzoga ari cyaha muri bibiliya ubwo ugenda uyu ushakisha uwo murongo kugira ngo ubutaha uzabe uwo kuzafashe wowe wenyine aho kuzadufashe twese muri rusange none se hari ahantu bibiliya ivuga ngo niba ari mu migani 20 avuga ngo vino n'umukobanyi yego inzoga zirakubaganisha yego kandi ushukwa nazo ntagira ubwenge none se ryo jambo ryari yandi umuntu yagusubije ngo udashukwa nazo aho naho haba harimo question mark ariko birumvikana ko pasteur azakidusubiza ubutaha agenda gishakire ubugororangingo kugira ngo tuzabwire aba bantu bahora bibaza icyo kibazo uko ijambo cyangwa se uko bibiliya igenda ivuga kuri aba bantu abo babyumva bitandukanye yego pasteur nitugutumira murakoze hari cyo warugiye kure kongeraho warushatse kuvuga ku bintu bijyanye n'ubusinzi yego imigani 20 gice kimwe harabisobanura avuga ngo vino n'umukobanyi ushukwa nazo ntabwo agira ubwenge ndagira ngo mbivugeho gato ariko nzaza ubutaha abazadukurikira kuwa mbere nzaza mu masaha adakuze cyane nka gutya tuvuge ku businzi nyungu z'ubusinzi ngaruka z'ubusinzi tuzabivugaho haleluya amena waruvuze ati uzambwira ahantu byanditswe yego ijambo umukobanyi muri bibiliya rigaragara inshuro zirenga 20 yego uranyumva ndakumva kabiri uyu yaravuze ngo none kuvuza ushukwa nazo udashukwa nazo udashukwa nazo udashukwa nazo nta rubanza afitanye nazo uzimwa ntashukwe nazo oya yaravuze ngo vino n'umukobanyi ushukwa nazo ntagira ubwenge udashukwa nazo ubwo ahamanye n'umutima we none se pasteur arakandi kabazonje nibaza aburya mu minsi ishize araho nigeze kugera nsanga abantu barimo baraganira baganira nsanga barimo baribaza ikibazo kandi koko nsanga nanjye kirankomereye baribaza bati urihuse ariko tutarasoza ikingi kimwari mubajije nta kibazo ushukwa nazo n'udashukwa nazo gikomeze maze nanjye najya nkubaza bibiliya ne information iri obligatoire ntabwo ihinduka nibivuga ngo ushukwa nazo juste irareba ushukwa nazo kuko umuntu hari byabangamiye hari byasenya hari byadatunganya hari byadashyira ku murongo ushukwa nazo ntagira ubwenge birakenewe ko umuntu agira ubwenge nkuko bibiliya idusaba idutegeka Imana itugirire neza cyane ningaho mbaza reka Theogene reka ibe homo aka kuri pasteur ubuta azaze atubwira udashukwa nazo niho dukeneye ushukwa nazo udashukwa nazo okay murakoze hanyuma wenda ikindi kintu nanjye kumubaza kijyanye n'abo bantu icyo bibazaga burya hari umuntu uvuga ngo gukora icyaha ngo ubundi nkuntu ugenda ugakora icyaha ikintu cyose uzakora ukumva uhamanya n'umutima wawe kari sawa kari ukuri icyo ngicyo imbere y'Imana nkuntu kizaba ari icyaha abandi nabo bakavuga bati cya kintu uzakora ukumva umutima wawe kugucira urubanza kuko uzi ikintu kibi gico gihe icyo kintu ukoze ngo kizaba ari icyaha imbere y'Imana ibyo bintu wabidutandukanyiriza gute murakoze cyane rero uwo muntu wakoze icyaha yarangiza ngo si icyaha aba yimahoronije yego icyaha bari icyaha ntigihinduka icyaha ni gatozi icyaha gikurugwaho n'amaraso ya Kristo kuko ari yaduhereza kwinjira mu mbabazi akatuvanaho urubanza rw'icyo cyaha gusa buriya Theogene
nuko burya iyo ijambo ry'Imana riri kuvugwa aba ari Imana iri kuganira natwe ntago biba ari byiza kuba twaza kuvuga hamagambo menshi ubwo twaba turi kubaza Imana mu mateka byaba nka byabindi Satana babaza Imana ngo mbese ngo uyu muntu wamuremye gute utambwiye sibyo reka pasteri ubutaha azase hakiri kare yazindutse sibyo tumubaza ibibazo iby'abantu ari iby'abantu bibaza natwe tugenda duhura nabyo ariko nk'umuntu w'inararibonye wize bibiliya wize ibijyanye n'ijambo ry'Imana abafite uburyo ashobora kusubiza ibibazo bishobora kuba byabazwa cyangwa se ibibazo biba biri mu baturage bagiye batandukanye akabigira uko abisubiza kugira ngo buri wese abashe kumva ko igisubizo yarafite ikibazo yarafite akiboneye igisubizo Yesu reka mubwire ngo wakoze kwitabira ubutumire kandi Imana ikomeze kuguhaza imigisha Amen Amen Imana ikomeze kwagure muri byose urakoze cyane namwe kandi Amen tuzagaruka tuganire ku yingingo ijyanye n'ubusinzi Yego murakoze hanyuma tuzagaragaza côté faible faiblesse ndetse niba harimo n'inyungu nazo tuzazigaragaza kuko bishoboka Imana yaduhaye byose kugira ngo tubeho mu buzima buri free domu ihagije yes. Imana ibamere umugisha cyane rero tuzasubira reka dushime Imana dushimire nabumvisha ubutumwa kimwe n'abayobozi ba radio ya Kinigi Imana iduhana yego pasteur nje twakomeje kuba tubana hangaha nshimye Imana Eric Jeke tuguraga gushimye kandi tunezerewe gukomenya Imana iguha umugisha Yego murakoze cyane Nanje amazina yanje nitwa Uwasaba Theogene Theogene nkaba nkorera hano kuri Kinigi Radio and TV Amen Imana ibaha umugisha rero mu bindi tuzasubira tuvuga imbaraga z'Imana Amen Mana wakoze kubana natwe kuturinda no kutugeza amahoro ndetse tukaba dusonja ndi izina ryawe nirishyirwe hejuru Amen. Turatashe data utahane natwe abagiye kuzamukane nabo hari abari kunyumva barimo bagenda barinde hari abakiri muri iri soko rya Kinigi babera ibyiringiro abatararonka uyu mugoroba nturenge utabaronkesheje kandi ndashimiye izina ryawe n'imbaraga zawe zabanye natwe Nyemerera uzane impinduka ku buzima bwacu kandi twongera urukundo rwo kugukunda kugira ngo mu kugushaka biguhereze gukomeza kutugirira neza ngaho ntabari twe byose bibereho kuguhesha izina ryawe icyubahiro mu izina ryawe Yesu urakoze Amen Amen